Radio umwe munsi turi kwa kane tariki 5 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2024 kwa twinjiye muri studio za radio umwe tumanuka mu karere ka Bugari tureba uko byifashe haba mu karere ka Bugari ndetse no mu jeu politique uko ibintu bihagaze abanyarwandakazi tubabwira ko mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda kirimo kibira mu bihe bikomeye kirimo kinjira mu bihe bikomeye ibi byose twakomeje kugenda tubivuga mu ntangiriro z'izi ntambara zose Paul Kagame na DF binjirimo muri Congo tumye kugenda tubereka ingaruka bizatera tubereka ikiguzi cy'izi ntambara binjiyemo ariko bikaba bitangiye kugenda byigaragaza aho inzara irimo kunuma mu by'ukuri ubukene ukura kw'amafaranga muri kiriya gihugu irimo bigaragara cyane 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 ko noneho ubutegetsi bwo agatsiko kagenda kawushaho kunyunyuza rubanda no gukamura rubanda ku gipimo icyo ari cyo cyose ariko hakaba imikino irimo kigaragaramo ko harimo nka vakiyumu yuko udashobora kwibaza uburyo igihugu n'indi uyoboye igihugu muri aka kanya kubera ko imwe ukabona ko ibintu birakomeye cyane mwabonye ibintu byatambutse mu minsi yashize by'umuntu bita yago ngo n'agatsiko gashaka kumwica kandi koko wakurikirana bareba mu bintu bikunze kugenda bitambuka mu Rwanda aho buri mwaka urebye hari umustari ugomba gupfa ugomba kugenda ibyo tukabona ko mu by'ukuri kuba yavugaga ati ngewe rwose hari agatsiko kari kagambiriye mu by'ukuri kunyica kibazo ni ibiki bimeze bite muri kiriya gihugu ni ikirimo gucucumba kuko bigaragara ko igihugu mu by'ukuri kiri nk'aho kiri mu manegeka muribaza ninde ushinzwe ibi niba ukayibura aho noneho yago byafashe intera ndende umuntu bita Dr. Murangira wa RIB akabyinjiramo ngo abantu bose babikoze biganiro ngo bagomba bivano ukagira gutari ku mugabo akubwira ati mumaze imyaka ne mfite ibibazo nubwo hari ibintu tumutuma dushaka kujya mu tuvumbure turebe kugira ngo bigere kuri kiriya gipimo nubwo nta mushyigikira ko yasuzuza amagambo akomeye kuri social media aho mu by'ukuri yagiye kwita uriya bari bahanganye ngo ni jihadi ngo si yakoze ntiyamenye ko ingosi ngo ni inkotanyi simbizi ibintu nk'ibyo ngibyo kwereka ya myumvire buriya yari azi ko arimo gutakira donko bimwe baramenyereye byabo byo kuganira byo gutuka abantu kugira gute noneho leta akaba ari bifata nk'uko mujya mwumva bariya bakasuka bose n'abandi cyangwa batumunira abo bose mujya mubumva uburyo biba bikarakasa ariko baba babitumwe n'ibiki byose kubona ko mu by'ukuri rero iki kibazo cya yago nubwo kirimo ibintu byinshi ariko ubona ko gisa n'icyajunguje gatsiko kuko umuntu uhita amurangira yaje kwibaniza abantu bose bagize icyo babivugaho ibi rero biteye kwibaza n'uko ureba ukavuga uti ubundi igihugu cyiwe gite cyiwe nande ni ibibazo turimo tubona ko bikomeye cyane kandi bishobora kubateza ibibazo rero tubabwira ko mu gusimbuka agatsiko kazisasira abantu benshi aho ntabwo babyumva kandi birengagiza ko umuntu Paul Kagame yabwiye ati niba ngombwa kumva muri iki gihugu nzagisiga nk'uko nagisanze ayo ni amagambo yavuzwe na Paul Kagame ari on record nzagisiga nk'uko nagisanze wareba igipimo kiriho cy'urwangano muri kiriya gihugu cy'u Rwanda wareba igipimo kiriho cya Munyangire wareba igipimo kiriho cya Kana ka Mama ukabona ko ibyo byose bishoboka feasibility y'ubugome bw'ubwo birashoboka kubera yuko mu by'ukuri bigenda biba hari abantu benshi ibibazo byazamuye ko hari impfu nyinshi cyane z'abantu bagenda bapfa babura FPR ifata ubutegetsi mubwano babicishijwe batavugaga icyo kibazo kirahari ibyo twirirwa tuvuga buri munsi ukabona ko mu by'ukuri akarengane ari kenshi cyane ruswa na Munyangire yahawe agaciro ariho turimo tubona ko mu by'ukuri igihugu ushobora kwibaza kiyoboye gute kiyoboye nande
buri wese ibintu turimo turiho tukabona tuti ese wa mugani wa mu perezida watowe na 99 ku ijana na 18 akaba atagira adashobora kugera mu baturage adashobora gusura abaturage ngo umve ibibazo byabo bose bati perezida niwe uzabikemura perezida wanyu asigaye agaragara gusa muri arena akagaragara agiye kureba basikete ari kumwe na mimoza ubundi mu kongera kumubona yuriye indege agiye muri ayo manama wenda muri za shimwe zayo hose bapfa kuba batumiye inama iri hanze gusa ari yiga ku buhinzi aho koherezayo minisitiri w'ubuhinzi niwe wigirayo ari yiga ku by'ubuzima aho koherezayo dogiteri minisitiri w'ubuzima ngo ari n'abadogiteri nibo batekinisiye bariho bajyayo niwe ubigiramo aho inama yiga ku bya finanse ibya ekonomi aho kugira ngo yoherezeyo guverineri wa banki n'abandi batekinisiye mu mabanki n'iki abayekonomiste n'iki niwe ubyigiramo aho nkubwira ko mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda porogaramu gitemberana muri amvirope atwara mu mufuka ayo mpamvu tujya kubona kuvuga ko igihugu cy'u Rwanda kiyobowe nka botike yiwe aho muri botike ushobora kuvanamo ikiro cy'isukari ukakirya ukavanamo ikiro cy'umunyu ukagitekesha ukagira gute niko ayobora uru Rwanda ibintu byose yagiye abyidoderaho byose abyigiramo ariko bigaragara ko abashaka kugira ngo we wisohokere yigire hanze nawe ya misiyo nawe yabone no kwibiramo n'ibiki byose niho bibira ziriya ndege zo tukabona abakiriya ibi ni ibintu tuba tugenda tubona ukabona ko mu by'ukuri abaturage babuze kirengera barataka noneho bijya gupfira ukabona ko byose igihugu cyarangiye nuko na nyuma yo kumutora 1990 umugabo n'ubundi baturage baracyavuze induru bati ikibazo cyacu kizakemurwa na Kagame Kagame ntaho hari niba bamushaka muzamusange muri arena niho mu kiriya gihugu ahantu Kagame ushobora kumubona ni muri arena ngo agiye kureba basiketi arena yiwe kandi byumvikana ubona ukamuha kugira ngo umuntu agiye gukinisha abuzukuru ntaho yibereye ubona mukamubona yafashe urutemikirere agiye kugorobereza hariya kugira ngo urusaku n'imirongo y'inzira z'abenegihugu z'abanyarwanda zitamugeraho ibi ni ibintu tugenda tubona ko ari ikibazo kimaze kugenda gitera indi ntambwe kandi gikomeye cyane irengagiza ibibazo njya nkunda kubabwira ngo inzara buriya ni kimwe nk'inkorora ntawe yihisha inkorora buriya ntushobora kwihishira inzara rero ni nk'inkorora byanze bikunze urajijisha ugakinga ariko mu gitondo wisanga ku muryango igutegereje niyo tugomba kuvuga ko mu by'ukuri ikibazo cy'u Rwanda gifite ibibazo bikomeye cyane kandi tukibaza ninde uzakemura ibibazo mu by'ukuri iyo tuba tubwiye abaregaho mu gatsiko ngo bigize akari akajya he bigira abantu ngo ni abanyaryenge ngo bafite ngo ku gihumbi bazayoboresha abanyarwanda icyo batigeze bamenya ni uko isi na politiki interinasiyonari bigenda bihinduka diporomasi wakinnye mu myaka icumi mu myaka icumi biba byahindutse cyane ibyo ubona byabahindukiyemo cya cyizere bari bafite cyo kuzagumya gukangisha abanyarwanda ko aribo ngo baba bagiye guhahira icyo tumutamenye ni uko atari abanyarwanda baba bagiye guhahira kuko n'ikimenyimenyi abanyarwanda barakennye mwarimu yabaye gakweto abaganga ntiwareba akaba mu gatsiko bo bakomeje guhembwa kubera ko bahembwa kuri bya bisaho na bya mafaranga bahembwa n'aba imperialiste bo bakayagabagabana mu baminisitire mu badepite n'abari abo hejuru hejuru n'abasirikare bakeye bake bo hejuru kuko babonye ko no mu gisirikare naho hari amapeti iyo amaze kumanuka umushahara gitangira kugenda yikubita hasi kandi amapeti agahabwa ba bana bo mu gatsiko ariyo nkunda kuvuga muri kiriya gihugu ngo kana ka mama yarege yaragize yarimitswe kana ka mama naho mu nyangire iyo rwose yarangije gufata intebe karibaro tumukumura ko bikomeye cyane tumubwira mu gatsiko akenshi na kenshi banabisubimo ni abanyarwanda nyarwandakazi Kagame na FPR bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda y'abukuru tukareba uri igihugu cyacu cyavanwa hari indi mbuga kubera ko harimo cyerekezwa mu by'ukuri ntawe utarimo kuhabona uretse kuba umugabo ari kimwe n'abandi banyagitugu bose abo ba Sadamu abo ba Mumbutu abo ba Kadafi bose n'abantu bagiye banangira bakanga kurekuza bakanga kumva abandi bakarangira igihugu bagisenye kandi mu by'ukuri bagahitana byinshi bakajyana byinshi ayo mpamvu nkunze kuvuga ngo igihugu cyacu cyagize ibyago kigira abajenerali babakawadi abanyabwoba bohejwe muri ziriya ntambara za Kongo mu kanya tuba turi ku bintu bihagaze igihugu cyacu cyagize umwaku kigira abakoroneri n'abaretona n'amajoro babakawadi abanyabwoba badashobora kugira shimwe na Kagame mu gihugu bita ngo ni abaofisiye kenyege kandi kuko nibyo nta jenerali yo gucirwa mu maso cyangwa nta jenerali wo kunyanyaswa kuri kiriya gipimo
bigatuma tuboneraho aho tugaruka twavuga tuti ibi bintu FPR igumya kwiyangira ariko bashobora kuzasamira byinshi bakubona duki bari bafite ibyo bazayibona kuko n'umuntu bita Kagati ku byamugendekeye Sadamu ku byamugendekeye mu mitwe by'abagendekeye n'ibyo bari barigwijijeho n'inshuti zabo ko byarangiye murabizi mwabonye ko byose byariwe n'abanyaburayi n'ubundi baba barabibahaye ibi byose usanga bicije abaturage inzara bakajya kuyabitsa muri ibyo bihugu ariko igihe cyo kuva ku butegetsi yose bagahita bayatwara ibi nibyo tubona rero nabo turimo tureba tukaba duti ku bita Paul Kagame yahisemo politiki y'ubushwanyi n'amahanga ko igiye kutubyarira n'inzara waribwo ugasanga i Burundi ikibazo ntidushobora kujya guhahirayo n'ibibazo Tanzania naho n'ibibazo bikomeye cyane tubaza tureba uburyo habaye demonstration y'ibitwaro bikomeye turabizi neza ko mesaje bayoherezaga kwa Kagame turabizi neza turabizi kureba uburyo na Mafaci nawe yakomeje kwigwizaho ibitwaro bikomeye n'amadege akomeye cyane cyane ko none harimo shopping mu Burusiya yose harimo amanuka ibindi bintu bikomeye noneho bigaragara ko mu Kongo igiye kwibikaho sisiteme y'ubwirinzi ikomeye cyane ushobora kubikubye inshuro na 20 iriya Kagame yari yabakangishije kubera ko mu by'ukuri byose tubona ko nta handi irimo kwerekeza uretse mu ntambara y'akarere tukaba tuvuga tuti banyarwandakazi ni mwebwe munsiga inamizwa ni mwe barimo ni mwebwe mufatwa nabi baganye mu mufatwa nabi iyo tubabwiye ngo revolisiyo igomba kuba turabizi neza ko agatsiko icyo kazakora kose FPR ibyo azakora byose uburyo bwose zarwanamo bo bahisemo ubugome ubugizi bwa nabi politiki y'iterabwoba kuyoboresha igitugu kubesha inkoni y'icyuma twahisemo kuganira rubanda no kuganira rubanda tunyuriye mu diplomasi intwaro dufite ikomeye cyane ni YouTube Kagame yari yavuga ngo YouTube ngo ntacyo yivuze mu direke uyu munsi wa none yaje gusanga ari roketi ya mbere ihenze ikomeye cyane mu gukubita ikinyuma cy'umwanzi yari azi kubiturika ari byo bishobora kugira ariko aka kanya intwaro ikomeye ni komunikasiyo intwaro ikomeye ni ukugera kuri rubanda intwaro ikomeye ni kumenyekanisha ibyo byose bibi biba byakozwe n'agatsiko n'uko byakagombye kuba bigenda kandi ibi byose bikaba bigenda neza cyane cyane ko abanyarwanda bagumya rwose baduha amakuru haba no muri RDF bagumya baduha ariyo mpamvu mubwira ngo Kagame ashobora kuba yibeshya ko abantu bamutinya ariko ikitaramenya ni uko mu by'ukuri hari byinshi cyane nawe ubwe ashobora kuba azi kandi ashobora kuzamutungura kuko turi mu minsi ya nyuma ya FPR aho tutarimo kubibona ariko ibimenyetso birahari cyane urebye ukuntu umwe no minsi bari abakomeye bo muri FPR abagore b'abaminisitiri abagore b'abajenerali ab'imiryango yabo ukuntu barimo kohereza imiryango yabo hanze muri Amerika kugura amazu muri Canada kugura amazu ndetse no mu Burayi kugura amazu biragaragara ko basa n'abatangira guprepara bati bigenze gutya imiryango yacu byibuze zarokoka ibyo turimo turabireba ariko twibaza utundi twageze hano dute aho se tuhagejejwe nuko dufite cya gisirikare cy'umuntu cya gisirikare cyabohojwe n'umuntu ba jenerali Kawadi ba jenerali Kenyege ba kano Kenyege ba kapitena ba majoro Kenyege bemeye kuba ingaruzwa mu z'umuntu mwene Rutagambwa bakabashyira mu gifunsi bakagombye kuba ingabo z'igihugu ndetse byaba na ngombwa bakanga misiyo bahabwa igihe cyose yabishyiriye mu kaga igihugu cyacu akaba aribo birangiye byerekeza kandi twese tukaba tubireba ko ari ibibazo bikomeye cyane kandi tubumbutwe tube ibyo mu Rwanda byo ntibizakomeza nko tuzajya kugenda tubareba n'ubwo mu kwihagararaho bagumya gukirita no gushimuta abana b'abarwanda bagera mu ntambara zo muri Kongo zirimo kubahitana imirwano hagatanga irakomeje muri Kongo ese turimo tubibaza tuti ko bazarendo noneho isa n'aho ari igiye kurangiza intambara ya RDF kubona ahantu hose haba muri Rucuru haba muri Rubero haba muri Masisi urabona ko barimo barakubitwa ku bwinshi ariko mvuga ngo abana b'abanyarwanda yega ababyeyi barabyaye ako se bapfira iki ndimo ndibaza iyi ntambara igitangira nababwiraga inti niba muntu uzicisha abatutsi bo muri Masisi bariya bagugwe nta wundi ni Paul Kagame urakeye birabaye misozi ya Masisi ya zariya za Rucuru za Rubero yuzuye abana b'abatutsi b'abanyamasisi n'ibindi muri ziriya ntambara
abo muri RDF bo ntibabarwa kubera ko ni ba bandi bo muri songa mbere mu RDF barimo barapfusha abasirikare benshi cyane. Igicucu cy'umweru kibaye icya kabiri wazalendo barimo bagumye gukubita RDF mu 23 ku gipimo cyo hejuru bigaragara, bagumye bagabanyaho bagabanyaho bagabanya, n'ibyo mu buryo bimeze bazalendo bafite ingufu nyinshi. Mu gihe mu by'ukuri Sadek na Fides batari baratangira gukoresha bya bikoresho byarangije kuza hariya, yamara umuntu bita Paul Kagame fashe yamubwiye ati nshobora kuzarasa Kigali nibereye igoma, izi posibiliti zirashoboka kuko ubwiye sisiteme y'ubwirinzi igiye kugera muri goma hariya cyangwa yanyije no kuhagera aka kanya. Yeka ko iminsi iri imbere muda Paul Kagame azaba afite n'ubushobozi, kandi bazalendo urebye uburyo barimo barwana, bazalendo bazarwana berekeza ku mipaka. Niba mwakurikiye ibyabereye Kinshasa mukabibona ko umuntu bita ambasaderi wa Communauté Européenne i Kinshasa yaje Goma akabwira Cyirimwami ati igisubizo cy'intambara kirifitwe na guverinoma ya Congo ndetse n'abaturage ba Congo. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, uzi icyo bishatse kuvuga? Bishatse kuvuga ngo wazalendo hari yavuze ngo igisubizo gifitwe na guverinoma ni ukuvuga FARDC n'abaturage, ngo n'abaturage ni wazalendo nabariya bantu. Urabona ko n'aba imperialiste barangije kubona ko feri yagezwemo umwene y'umuzalendo yari ibyo twita ba patriote udashobora kuyitsinda, kandi mu bigaragara ko barimo baratsinda abana barimo baragwa ari benshi cyane, abamo bato urugamba kuri fronte zose baratatswe, intambara zose zibera muri Masisi mushari mu koti birimo kuhabera mu murayibona. Mwarebye ibyabereye hariyo umanuka wegera aho bita za mu bice bya za Ndumba, aho naho RDF mu 23 barimo barahakubitirwa iminsi ku munsi wa kangahe ku max atandukanye. Mu by'ukuri wazalendo bahagaze neza mu gihe RDF mu gihe turimo gushigerageza ku gupushinga, barimo barahura n'ikibazo gikomeye cyane, aho rwose bigaragara ko intambara Paul Kagame irimo kumunanira, abana barimo barapfira ubusa, kandi intambara nyiza ntiratangira. Bazalendo nibo bari muri exercice no gukora no gukora imyitozo yo kwipima cyangwa kwiba bigishirizaho, ariko mu minsi iri imbere ibi byose bizatambuka, izo za Sadek nizatangira. Kandi mwagato mwabonye Tanzania ko yakoze akarasisi k'ibitwaro bibitseho, ibitwaro bibitseho, iriya ni message boherezaga Paul Kagame byanasubiza ubwenge ku gihe. Iza Congo ntibari bazerekana, za South Africa ntabwo zazerekana, ariko ibi byose ese ubundi bazajya kurwana ubufansifu rya hasigaye iki ko wazalendo intambara bayirangije? Ma defense menshi bamaze kugenda bayabavanamo, kandi ukareba uburyo bazalendo barimo kwirwana, barimo barakubita mu buryo bwa mucanganyiko. Wazalendo barimo barwana intambara ya mucanganyiko, aho batatika mu za Masisi, za Lubero na za Rutshuru mu marokarite n'amagurupu matandukanye, kandi icyarimwe uburyo nta utabara undi baracanganyikishije. Ntirimo bigaragara cyane, bikomeye cyane. Abanyarwanda babona akazi, abana banyu, abagabo banyu, abasore banyu moraga hariya, bazalendo barimo barimo barametiriza tukavuge ngo barimo kubicira hariyatuvuga ngo barimo barametiriza abagabo banyu n'abana banyu. Mu gihe byose twabivuze ako abantu bakabumira teho abantu muri diaspora, intore kazi ziracecetse, kandi abana ba rubanda basaza banyu barimo baragwa hari, barimo baratwikirwa hari, wazalendo barimo barabafixing. Aho ni barimo kuvuga kubera iki? Bw'agatsiko k'abantu, mu gatsiko bose bagaruka bakarya kuri bya bisaho, ubundi bakemera bagakira igihugu mu kaga, ariko bakirengagiza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Impamvu ni ukuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ibi ni ibintu nababwiye kandi muzabonesha amaso intambara ziri inyuma. Niba abazalendo bamaze kubacanyakisha ahantu hose, barimo bakubita mu madefense atandukanye, umunsi Sadek na za FARDC zinjiyemo mu ndege hejuru, mu birere hejuru, ziriya ndege Kongo imaze kwigwizaho zimaze kurenga 100 ingahe, za South Africa nabonye, Tanzania ibikoresho yerekanye, sarya Rwanda tuvuge ko ni ba Superman ku buryo azaba kubita Tanzania agakubita Burundi, mamenya ko ingabo z'ubundi zirimo kwitwara neza hariya muri Congo.
Yego intambara ya ntambara yandibwaribwa ya ntambara Kagame yavuga ngo ndaribwaribwa, ubu barimo barirwanira muri Congo. Abarundi bagiye kuri Terenini, ubu bari muri Masisi, bari muri za Rubero. Ubu nakumenyesha ko ya ntambara Kagame yashaka gutwara i Burundi, barimo barirwanira muri Congo. Niyo mpamvu n'Abarundi bafite kuraje bakomeje kubona propaganda zagumye kuza ziza ngo yenga ngo ngo twishe 500 magana angahe babaga babahitanye. Abarundi rya mitere barayimetiriza, kuko n'ubutasi bwabo buraborohera, kuko abaturage batuye muri bice benshi bavuga ikinyarwanda, bagakorana neza n'abazalendo, ku buryo intambara igenda neza cyane. Turimo tura twabona ko mu by'ukuri uretse kuba Kagame n'agatsiko tuvuge FPR ikomeje kumarisha abana ba Rwanda, intambara yararangiye. Ibi birimo kubigaragaza ko dushyize ku munzani ikibuga cyarangize gucurama. So FARDC nafatiwemo barakina bava hejuru bamanuka, mu gihe umuntu bita Kagame na RDF yiwe barimo gukina bazamuka. Ni ukuvuga ngo ikibuga ntabwo kiringaniye, ubu cyaricuritse ku buryo urebye imbaraga ku bintu bimeze utatinya kuvuga ko intambara pe imanyije kuyitsindwa, kandi agumije kwicisha abana ba Rwanda gusa. Kuko gusinyirwa mbanze mbabwira ngo ahanaha muri Dumba ibintu byahabereye amana amaze kwagwa ni benshi cyane, hari amayokorite menshi cyane arimo kugenda bwamo abana benshi cyane mu by'ukuri hageze n'ibirimo kubera hariya muri za Mugoto shari Mugoto. Ni ibintu tugenda dukurikira cyane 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 kuri ya axe mweso kicanga nayo ikomeje kugenda ikontrolwa n'abariya bazalendo. Hari amaxe menshi cyane ahantu strategic mu kugenda ubona ko barimo bagenda bakubita RDF mu 13 bagenda bimukira mu yindi misozi bakabasangayo. Ariko tekinoloji hariya muzi neza ko South Africa ikomeye cyane mu bijyanye n'ubutasi mu kirere, ndetse na FARDC yabuze y'amadrone. Za drone zagarutse mu kibuga, za ndege zagarutse mu kibuga, zirimo zirakora ubutasi ahari strong madefense akomeye cyane. Nubwo igihe batazatangira kuyabomba byo ku makumi barayafata, ariko ikirimo kigaragara ni uko basigaye bazitinya. Ejo bundi drone nani sikoye zabanyuze hejuru, ndakumenyesha ko ntabaraye mu madefense yabo, bimwe biragenda byigaragaza. N'amakuru dukomeje kugenda tuvuga ko ngo hari indege z'ubutasi zashoboye kuzunguruka igihugu cy'u Rwanda, bigaragara ko bwa bwirinzi bwa Paul Kagame ntawe ugihari, ahubwo isaha n'isaha bashobora kuzatungurwa. Kuko ziriya ndege mwabonye zazungurutse muri Masisi zabikoze nyuma y'uko zivuye mu kirere cy'u Rwanda na Kigali, barahazungurutse. Kuba rero sisiteme do detection za Kigali z'ubwirinzi za Kigali zitarashoboye kudetekta izo ndege z'ubutasi za Congo, birakwereka ko ubwirinzi bwa Paul Kagame ntabwo ni bya bindi yabwiye abantu ngo ni igitangaza ni iki, agafata za bya imodoka by'ubwirinzi bya izaje nike kirasomwe kabirangiye. Ako ukaba mubona ko Ubushinwa bukomeje kujyana gusinya amasezerano na Congo menshi cyane, ibintu bikomeye cyane. Kandi utwo Kagame yari yibitseho twavuye mu Bushinwa, so bikwereka ko mu by'ukuri rero ikibuga kiracuritse. Uretse kugumya kwicisha abana ba Rwanda, amakuru dukomeje kubona ni uko hari abasirikare benshi ba RDF 23 barimo kugenda batoroka urugamba, ko abazalendo barimo barabataka ahantu hose. Bamaze iminsi batwaramo abayobozi, babatwaramo ibikoresho byinshi. Ni ibintu turimo tubona intambara zikomeye, kandi ukabona ko bazalendo barimo barwana berekeza intambara iyo yaturutse. Birakwereka ko uburyo barimo bagenda bataka, urabona ko mu by'ukuri axe isigaye na axe Nyiragongo, kandi iyo axe Nyiragongo icyo ishatse kubwira twese turacyumva. Kari mpamvu dukomeje kurikiza intambara rero, ngo tubabwira tuti dukomeje kwicisha abana ba Rwanda, ariko tukomeje tubyara abasirikare ba Kigali. Kubera iki akwasase bimaze iki kwicisha abana ba Rwanda? Muzabazo ninde bitagaragara ko izi ntambara mu by'ukuri bakamanje kuzitsi ibyinga kwa Kivu byibagirwe. Kimwe n'umusirikare w'umwofisi yambwiye ati reka Kagame kwamaje gufata igihugu ahita barambo, yumva ko n'ibihandi zose uko zagenda bigenda. Ariko ukabona ko mu by'ukuri yagize miscalculation, yaribaze nabi asoza sisitemu mu bita faci. None ubona ko faci agenda yarangije kumushyira hasi, yarangije kumushyikira kumwicaza mu cyicaro, mu byo kuba arimo nabyo twaba twakoze tutumye muri bona kazi
abanyarwanda bamwashira muri izi ntambara, naho bari abagogwe babonye Masisi bakunze kuvuga ngo abatutsi b'i Masisi. Izi ntambara zigitangira zikomeje kubabwira ngo bantu bari baragiye barahungiye muri monastere hari amabapadiri, nabwiraga nti nitandukanye na RDF ya Paul Kagame, kubera ko nta kintu izakora uretse kubicisha kandi bikazarangiza proje yabajyanyemo muyibuze, ahubwo batumye mwagana na bene wanyu, kuko ubwicanyi amaze gukora muri biriya bice ushobora kubibaza ukuntu bazongera kubana n'andi moko, cyane cyane ko ari ba minorite, ariko ibyo bakora imyaka ibiri abantu barimo gupfa biteye ubwoba cyane, ni bya by'intambara barimo bakora kandi bazabazwa. Niyo mpamvu tuvuga ko twavuga tuti basirikare ba RDF mushatse mwatekereza, kuko nkeka ko ntacyo muzakora ngo musove ubutegetsi bwa Paul Kagame, nimba butisubiyeho kugenda bwo buzagenda, kandi ntabwo ari ibya kera ko biri mu nzira, kuko abandi bo murashaka ko bazapfana nabo, abo bazajyana nabo, ariko nkavuga ibi basirikare mudafite amaraso ku ntoki yanyu, siwezi ko ari abakoloneli cyangwa abamajoro n'abakapiteni badafite ibibazo badafite amaraso ku ntoki zabo, kuki mugomba gupfira agatsiko? Why banyarwanda, imisozi ya Masisi yuzuye imirambo y'abana b'abanyarwanda, imisozi ya za Rubero hariya, abariya ni abagabo b'abantu, ni abanko b'abantu, ni basaza b'abantu, banamye ku misozi ngo bagiye gushaka korota na zahabu na diyama, Paul Kagame ngo ntiyasinzira atazibonye. Ibi byose ikiguzi buri munyarwanda wese azacyishyura. Aya ni izi ntore ntore kazishyikiriza ibi byose mu buryo umwe cyangwa ubundi bazishyura, kandi igihe kiri hafi. Ntabwo bishoboka ko intambara za Paul Kagame zishobora kwica miliyoni 12 z'abakongomani ngo bizarangirira ngo nuko abazungu bacecetse. Abazungu bahemba neza, tuzabureba, bazabiryoza. Turere Tayirora ari hehe? Nyamika bamukojeje gakeya se? Saddam Hussein ari hehe? Nyamika se bamukojeje gakeya muri Iran? Urutaga Savimbi ari hehe? Nyamika se bamukojeje gakeya muri za ntambara za Inita na Dos Santos? Mumbuta ari hehe? Yakorewe Nyamika gakeya se? Kagame se wa iki? Nta na kimwe afite cyo kuvuga kuko bariya bagiye babarangiza, nta n'icyo babaga byose. Kandi nibikomeje rero tugume kugenda dukurikirana abanyabanyarwanda, ni intambara turimo dukurikira, urebye uburyo bazari no kugenda bataka mu buryo buri korodone, kandi aho RDF 23 ishatse kugira ngo izana amanyama, abarundi bakaba nabo baraje ndetse na FARDC bagatabara mu buryo bwa retiriri, ni nimo tureba mu by'uko izi ntambara zirakomeye. Ariko nk'uko ambasaderi wa Community Europeenne i Kinshasa yabivugiye Goma, ati ikibazo cy'umutekano w'uburasirazuba bwa Congo bwa Kivu kiri mu maboko ya guverinoma n'abaturage bayo, ni ukuvuga ko kiri mu maboko ya FARDC na Wazalendo. Urabona ko rero n'aba imperialiste batangiye kubona ko elema katarizeri y'ino ntambara yatumye umuta Paul Kagame tagira kuri objectifu ni Wazalendo. Wazalendo nayo babwiyeho intambara zo gitangira, ariko ubundi bufashi ya fashi bano ba mouse mu mitwe, kuko n'ubundi intambwe bemeye gukina umwana wasi akabagira abapatriote, ubundi bakaba bahangana, kuko umuntu uvuye kantarange uvuye muri Equateur nawe uzarwana izi ntambara atarwanira muri bene wabo, ariko abo Wazalendo barwanira muri gakondo, barimo baragwanira ba nyina baba barafashwe ku ngufu, bashiki bafashwa ku ngufu, base bicwa bagira gute, kuko izi ntambara zirangwa ngo zizagira ikisaba kubanza kwica abatuye ahantu kugira ngo ucukure amabuye y'agaciro, gutera abantu ubwoba kugira ngo bahunge, basigare bonyine n'abasigaye basigaye bari barahamutse ari ibikanje, ariko ibi byose nkamvuga ko bizagira ingaruka, kubera ko abo bose bagizemo uruhare biriyo muri kodi igihe kizagira, kandi bazayibazwa. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza, kandi ntabwo aba aragahanze amaherezo y'inzira ni mu nzu. Nk'ibyo usanzwe mwe kumwe nanjye Francois Mutuyo n'ubuyobozi bwa Radio Umwe, mba mbabudekitinga uko ibintu bihagaze muri jeopolitike mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse nanababwira nti shyiremo agatege, uhinga ahingira impinduramatwara, uwigisha yigisha impinduramatwara, umuvugabutumwa abwiriza impinduramatwara, umusirikare arwana impinduramatwara, ndetse namwe mwese muharanire
ufishi ukizana kwa buri muntu ko abantu bareshya mu gihugu ko nta bwoko cyangwa nta gatsiko kagomba kumva ko kari hariya hejuru abandi bari hasi ko hariya abantu bari hejuru des élites ubundi hakaba n'abandi babo twita deuxième classe ibi byose bigomba guhagarara kubera ko ibintu by'ubwibone nta kindi byazageza abanyarwanda uretse kuzadusubiza mu myiryane nk'uko bajya bavuga ngo abapfu ngo abasangira ubupfa ngo abasangira ubusa bararwana ibi byose rero tukaba tugira ngo tubire mu gihugu ikibazo gikomeye cyane nk'ibisobanuro mwari kumwe nanjye Francois Mutuyi n'ubuyobozi bwa radiyo y'ubumwe n'aho ubutaha Dukeneye amahoro mu bantu dukeneye amahoro muri Afurika ku isi yose dukeneye amahoro